Ashimwe ngewe agazi hano mbanza kubabwira pole cyane cyane abana ba Alfonsine n'abavandimwe be ngewe Alfonsine nari kuza kuvuga ubuhamya bwe ejo n'indi minsi ishize ako kubera ibibazo byinshi umuntu abafite mu buzima ejo sinashoboye kuboneka ashimira Imana kuba nshoboye kuboneka kuri uyu munsi wa none kandi kuba mbonye akanya nsanze iyi gahunda yo kumuvugaho igihari. Alfonsine njye naturanye n'ababyara be ba Julien ba Joseph bene Nyirarume Igoma twabaga Gatindo bakaba mu Munigi. Nkajya numva izina rya Alfonsine bamuvuga babyara be cyane bamwiratira cyane ariko njye nari ntaramubona rero ntawumenya aho undi azahurira n'undi baje guhurira hari i Remera hari mu bibari duhura tumaze kuba abantu bakuru buri muntu afite abana aba bana be bari abana batoya Christian ubanza yari afite nk'imyaka itandatu na murumuna we gutyo ine gutyo itanu nanjye mfite abangana n'abana be abato banjye Alfonsine tubanza kumenyana kubera Julien yaje inzu hari inzu hagati imwe gusa entre njye na Alfonsine
Julien arahacha aransuhuza ambwira ko yarari kwa mubyara we. Mubyara wawe nde nuko aramumbwira dusubira nayo ese witwa Alphonsine numvaga kuva kera nuko ariko muri karitsiye buri muntu ukuntu twari tukigeri ni ubuzima bukomeye buri muntu azinduka agenda azinduka agenda ntabwo wabonaga igihe cyo kuba kwinjira mu rugo rw'undi nuko tunahanga aho utuye n'undi ntaho atuye Alphonsine tumenyana gute turafatana rero ariko nsanga Alphonsine ataragiraga ukwasa icyo gihe Alphonsine mu gitondo ati kiliziya yanyu kiliziya gatolika aho ujya gusengera nawe nanjye ndi umukatolike ni hehe tugafata inzira tukagenda hari agasozi gatoya tukakazamura turasengana turasengana igihe kiragera ariko tubana neza rwose nk'abavandimwe abana bakinana hamwe cyane cyane witwa Jason niwe wendaga gusa nk'aho yenda gungana na Christian Christian mwiyumvagamo nk'aho ariko Jason muri kubukuru dadu niwe wari ufite imyaka imwe n'uwitwa Timi wanjye nuko Alphonsine turabana mbona n'umudamu ufite ingeso nziza rwose utuje nta mashamarara yari afite ahubwo afite kwita ku bana be cyane mu rugo rwe bakoresha amadevoire usanga ari umuntu muri très responsable kandi udafite ingeso za kidamu kuko abadamu dukunda kwicara tuvuga kenshi utuntu ntazi ariko we aho muhuriye bari kukubwira ibintu by'umwana ibintu byo kurera abana amashuri y'abana tuzabiba ibintu ubuzima bumeze gute nuko mbese yabaye umukonfidante wanjye igihe kigeze umuntu amaze kumenya undi Alphonsine ambwira ukuntu yabanye na babyara be akajya bambwira akaza notisipare kwa kera twigoma aho yigiye kubabikira mbese agasubira bakambwira ati ngize nostalgie ugasanga afite urukundo ugasanga akambwira nk'umukozi ukuntu yamubabaje ukabona arabivuze kandi ati njye ngiye kumwirukana ariko akubwira ko agiye kumwirukana ukuntu afite amarira mu maso aramuzenga mu maso ikimenyetso cy'ikintu cya compatissant cyo kuba ari compatissante cya compassion Alphonsine njye ndamwigiraho ibintu byinshi noneho bigeze igihe akazi yari arimo hano mu Rwanda sinzi aho ariho kazi kaba nk'aho gahagaze gahagaze akanya gato arambwira ati sinshobora gukomeza kwicara mu rugo ngenda gukurikiye muri majerwa aho ujya ujya mu biraka byawe ndabwira ibyanjye bya majerwa ntabwo wabishobora Alphonsine ukuntu ndeba umeze ntabwo wabishobora ngenge nakavuye nari umudekararanda twirirwa turi kugenda tumanuka tuzamuka ntisinzi umucuruzi se akubwira gutya na gutya abaduwanye baguhutaza ntizimbizi ko wapfa kubishobora tuya turyanye tu Alphonsine turajyana tubana aho ngaho akanya gatoya hashize nk'amezi make gutya numva arambwiye ati nongeye kubona akazi nsubiye mu kazi Imana ishimwe nuko nibwajyaga mbwira na bene nyina mbwira batutu batiti n'amazina bakajya nananira mbese mufite tutu na titi nkajya nabicurika nuko ariko Jose we nari muzi hari igoma we nagize amahirwe yo kumubona igoma ari umudamu yigeze no gutura hafi mpongo mu Gatindo nuko Alphonsine ageze igihe cyo kwimuka arimuka ava aho nari ndi ariko ajya ahitwa hepfo gatoya ndi hariya imbere yo kwa badodo amanuka epfo kwa badodo nuko arahabaye
ariko dukomeza tu kugenderana turagenderana pe igihe natinze nacuramiye mu byo kwirukanka ankumva arampamaga ati Marcel ati uri mu biki koko ati tuhungire tuhure yewe agakunda guhora ashaka ko abantu begerana ngire duhure nuko hakagira igihe ngiyeyo cyangwa nawe akaza yaza mukirirwa nuzi ko ndari umudamu uza kuvuga ati ndagiye vuba akubona muraganiriye muragiye kandi muvuga ibintu bizima rwose nta muntu muri ko munegura mugira iki mwivugira ibintu byiza yari afite karakteri y'abagabo rwose nibupfura kandi nuko Alphonsine akakubwira ati abana barakuze akubona arafunguye amaso ati reba reba ukuntu abantu bakuze agaseka amarira akamuva mu maso ibyo bikajya bihora binyubira Alphonsine ejo bundi nyine atangira kumbwira ati bona ati iriya karite ntuyemo ati ni mbi cyane ati ni mbi cyane ati ndumva ati nshaka kugaruka aho ngaho muri ati ati niho heza nisha nigaruka rwose nanjye arantu simbyumva nuko noneho hari igihe ntigeze mba hafi cyane y'aha ngaha hano muri Kigali nza gusanga Alphonsine ari mu kirero i Kanombe nuko kwimukira i Kanombe aza kwandangira rimwe tuza tuyoboza turahagira aratararwara ndamusura nuko turasurana arishima kishima cyane nuko akongera akaza nawe rimwe asangana no mu kazi sinihanganya ati ndabona ufite akazi kenshi ntabwo uri kuboneka ndashaka ko tuhura ndagukumbuye ansanga mu kazi turicara aho ngaho turaganira nuko akambwira nyine ikibazo cya hypertension ari amaze kudevelopa muri we amubwira ntibizashyira kuko njya mbona uzi kugira kwiha discipline kuko yari umuntu uzi kwifata neza ntibizashyira hati hamwe no kwizera Imana ati bizashyira nuko ubona akomeye rwose afite no kwizera asiga asengera muri Zion Temple nuko Alphonsine rero aza kongera kumbwira ati ni musandi Kanombe nagiye ahandi hepfo ariko twari mu gihe cya covid ati ku buryo ahubwo naranarwaye ati Mashera tuzaze kumusura nuko mu gihe ntari najya kumusura aza kumpamagara mu gitondo ariko igihe cyo gutembera cy'ama covid cyari cyashize barekura abantu bakagendererana numva arampamagaye ni ikintu yambwiye ngo mba kuvuga ntago nakigumana arambwira ati Marcel ati mfite ikintu nshaka kukubwira cyarandenze cyane nagize vision yambereye igitangaza cyane ati numvije nta wundi muntu rero nabibwira wabyumva nkawe ati njyewe narose ndi muri jardin y'indabo nyinshi ati mbona une belle dame ati uhagaze muri izo ndabo ati muri njye nahise numva ari Bikira Mariya ari Sainte Vierge yakunda gukoresha igifaransa cyane ati nahise mbona ari Sainte Vierge ati afite bouquet de fleurs ati mu biganza bye ati aza nsanga atampereza iyo bouquet niyo ni mbega ibintu byiza ni Alphonsine ni arega twese turi indabo twese tuba turi mu murima wa banyirazo bazicunze guhaguha bouquet de fleurs nyine arakwereka ko nawe uparimi indabo kwa gukunda ni ibyishimo akuzaniye ni urukundo akongereye kandi urarugira ngo none rero uzi ikintu ngo nshaka ngo nabyutse ngo ndirimbo uze mu gifaransa zo mu babikira za Bikira Mariya ati niriwe nzishaka kuri YouTube nzishyiraho izindi nzinazi ati ikintu ngusabye rero ati nshakira ishapuri ati nshakire ishusho ya Bikira Mariya
agatabo kigisha ishapura ati n'umusaraba ntindabikora ati kandi ubizane uzi unyigisha ishapuri yewe nagize vuba hari n'umukwezi kwa me ubwo ukwezi kwa me nk'abo mu kwemera kwacu kwa kiliziya gatolika ni ukwezi kwa bikira mariya mwa de mariya umukobwa mugenzi wanjye mfata ibyo bintu ndabigura mbihesha umugisha ndabimushyira mfata umwanya munini pe ndagenda nyica iruhande rwe arongera nsubira muri viziyo ye ubona yishimye cyane arandirimbira indirimbo izo nari nzi zo mu babikira turaziririmbana ati ngaho rero ishapure ngaho yinyigisha niko se ishapure rero ndakwigisha ariko nitagutera ubuteni kuko bisaba igihe kirekire nako buhoro buhoro hamwe na Saint Esprit ntibaza gushoboza nuko ndabimwerekera ukuntu azagenda ari kuyivuga nuko igihe kirage turanasangira yewe n'umwana ku bwanje nasubiye ari ubwa kabiri ari gukora korasiyo ye arangiza nuko mbirangije nza kuzasubirayo rero subiyeyo ariko ntarasubira arampamagara turongera turaganira ati rwose ati ishapure ati byarananiye ati c'est trop long ni narabikubwiye ariko icyo uzajya ushobora nubwo wavuga je busari mari imwe ntibirahagije nuko ati nzareba ati nzajya ndeba nuko hashize akanya arongera arambwira ati none hari korasiyo ya Ange yewe nireka nanjye nze mbabipe gusa mbasuhuza akanya gato nisubireyo nuko ndahagera mpageze ndamureba ku jisho mbona Alphonsine nanga mbona ubuzima umubiri we warahungabanyeho ndambwira Alphonsine umeze uti ati mashera ati ndaho ati ariko turabibona ati narananutse ati ndarwaye ariko ndashaka kujya kwivuriza hanze Nairobi ni byiza ko wajya ahantu bakareba bakagukurikirana ni byiza cyane genda bakurikirana nuko arambwira ati tuzagendana ati umwana ari gushaka impapuro tuzagenda semaine prochaine ndamuhamagara ati ntago birashoboka ariko ngiye birashoboka vuba baragenda rero ndabasaba nti nimugerayo mujye mumbwira amakuru uko ameze ntangira kujya nandika ariko nkabona nta reponse nuko rero nuko byagenze ariko ndabizi neza ko Alphonse naho ari heza yizeye Imana yari afite inyota ya Yezu Kristu yakundaga Imana n'imico ye yonyine ushobora gukunda Imana ariko udafite imico bikaba nk'amazi bari kumena ku mbata ntacyo byabimaze murakoze cyane Imana imwakire mubayo murakoze mama umura kandi inshuti yawe ngo yari afite inzara n'inyota yo gukunda Yezu yaramwakiriye kandi ubu bari kumwe ni twebwe dusigaye umva rero ku rugendo bavuga mu gihe bavuga umuntu aha ngaha nanjye ndatekereza urugendo rwanjye ejo bazavuga iki ariko ahirwa barangiza neza mama Clementine reka duhe tuguhe aka kanya kugira icyo uvuga ku nshuti yawe ukundaga mama Alphonsine kugira icyo tubwira nawe murakoze sinabura icyo kuvuga kuri Alphonsine njye no kuri kote ya papa waba papa wabo n'umu onkle wanjye icya mbere bavuze ubwiza bwe ariko se wabo yari arenze nawe ariko maze kumumenya ndibuka mu birori byose ndiwabo na papa wabo yabahari rimwe ndamubwira ariko bigenda gute witwa Alphonsine umugabo witwa Alphonse ikindi mutazi barasaga baramukazi be bahagararanye kugira ngo ni bamwe yarifura cyane
hakuntu nari guhagurira hano abandi bakavuga ngo muri cyo kuvuga ariko mpagaze hano ku byumwe hariko kenshi twahura bazanye Kristo Imana guhumuriza ahantu hose wajyanaga na mama kandi n'ubu wamurwanyeho Imana guhumuriza Imana guhumuriza uribuka kwa comme ma trésor quel quoi vous dire que na muri famille iwawa papa wawe nta nari hari gihe buri gihe mwabaga muri ku barakoreye umugisha kandi umugisha wa mama ufite bavuze ejo sinza babonye nicara mu ubaririmbye hirya nkunda kuririmba ariko bavuze ngo yakunda indirimbo z'igifaransa sinzi nimba tuzagira nko kumwibuka indirimbo yose y'igifaransa muzi muzayishyire ku rupapuro nzayibaririmbira uvuze gitara ndabibemereye hariyo bavuga ngo kandi gato kose igihe cyo kuririmba on ne laisse pas passer la chance d'être aimé Le cœur devient moins lourd quand on est en amour. Si je veux courir les panaques, je vais faire ça. Je vais faire ça. Je vais faire ça. Je vais faire ça. Ariko bene data, ari kintu kimwe nzi. Ari gihe tuzaririmba. Biblia inasema kama iyo ndirimbo ya Mose. Kuna wakati tipo yagize umwanya wo yakoze nje guhamya ukwizera kwa mama Medi duherukana itariki 21 z'ukwezi kwa karindwi aho yarari ngiye mu bitekerezo ntabwo nari nifite gahunda yo kumugeraho ariko Imana niyo yashatse ko tubonana itariki 20 hari abavandimwe bampamagaye ngo gerageza ugeraho mama Medi ari ni musaza we na mukuru we barambwira ngo ugerageze umugereho ndavuga reka ngerageze mu gahunda zose mfite ndamugeraho niriwe mpamagara telefone ntiyabashaga kuyitaba ako ariko mbwira umutima wanjye ngo na nijoro ndamugeraho kuko ubwo Imana niyo yashatse ko uyu munsi aho nuko ndahamagara amahirwe nk'ubwa kane aranyitaba mu batuye arambaza urinde ndamwibwira ngo karibu nuko mubazaga aho batuye arambwira ngo arahambwira ariko arambwira ngo Christian niwe ugomba kumpa adresse neza bagiye kwinyandikira ngira amahirwe ndayibona ndi mu nzira natangiye urugendo kubageraho bari mugiraho numva ndanezerewe ukuntu namubonye aranyakira anezerewe ngurino ndavuga ndahari ariko numvise ntagomba gutaha iwacu kuko ntama ngo ntahe ntakubonye ni muramukazi wanjye twagiye byiza cyane yagiraga umunezero udasanzwe yasabanaga n'abantu bose aho basanze mu byishimo murimo yagombaga gufatanya namwe mu byishimo nuko aranyakira arishima cyane icyo gihe nasanze yicaye Christian aramubwira mama wicaye umwanya munini arambwira ngo uyu munsi ndumva nkomeye ndashaka kuganira na mama Basile twaganira ibintu byinshi ambwira ukuntu amerewe anyereka uko bimeze ambwira byinshi ariko yari afite ibyiringiro bizima ko igihe kiri imbere akira yarambwiye ngo hari umuti bari kumushakira ku bitaro bagomba kuntera kuko uwa mbere wanze ariko uyu bari kuwushaka uraboneka niho dutegereje kugira ngo ibintu bigende neza yari afite ukwizera kudasanzwe
ariko njye namubona ku mutima wanjye nkabona umubiri urananiwe ariko imbere yari afite amagambo akomeye nuko arambwira ngo dufite gahunda yo kujya kwa muganga bari bafite appointment Christian ari kuvugana n'abaganga ko bagomba kujyayo for check-up noneho arambwira ngo ndashaka ko tuganira ibintu bike yambwiye ibintu bitatu yambwiye ko ashimira umuryango we cyane aho avuka ngo iyo biba bishoboka ngo iyo abatabafite kuko benshi yarabandikiraga bake bakamenya uko ameze hanyuma ashimira abantu b'i Burundi cyane batuye Norvège batuye mu mahanga hirya no hino yarabashimiye cyane yashimiye abana be cyane ashimira Christian arambwira ngo ndi hano kubera Christian iyo mba ntamufite hano ni umenya ko uko naramutse ni umenya umuti isaha ngomba gufatira umuti ni umenya appointment za muganga ngo ndamushimira cyane yambaye hafi ngo ntaryama iteka bari kumbaza mama sava byose ashimira icyo gihe yambwiraga ngo dadu yambwiraga dadu medi akambwira ngo buri munsi baba bavugana aba uko buke uko bwije uko bwa uko bige umunsi wose babaga bari kumwe ashimira anje ngo uhora ku masengesho ngo bahora basenga kuri zumu bose baba bari kuri zumu base ndamubwira n'ukuri imana ibahe imigisha hari igihe uganira n'umuntu nkumenye icyo ashaka kukubwira ariko jyewe nabonaga afite ibyiringiro bidasanzwe ashimira wenda yashaka ko nzatangira message ku yambwiye n'ukuri aho agiye ni heza cyane kuko wabonaga yiteguye n'uwo munsi yicaye umwanya munini pe arambwira ngo ndumva mfite imbaraga uyu munsi nashimiye Imana ko namubonye kandi ko yambwiye ayo magambo kandi ashimira umuryango cyane aho avuka hose mu mpande zombi n'inshuti zose zashoboye kumuvugisha yarabashimiye murakoze message yari afite abaha mukanya tugiye kwakira abaririmbyi bakozi b'Imana baduha indirimbo imwe mugiye je sais que ça va être dur bahungu be koga we ariko medi kiva ari quelque chose hari ikintu uza kuvuga uraza kwihangana kandi wihanganishe n'abantu ariko nyuma iyo ndirimbo turaza kwakira ubundi buhamya turi hafi yo kugana ku musozo w'angaha ariko tusabe abaririmbyi baduhe indirimbo karibu baririmbye